Ni iki cyaba cyateye Yago gushyira channel ye mu rwangamasimwe private akavuga ko yasibwe burundu? Ntituzi neza ubwoko bwa streak Yago TV show yahawe. Niba ari copyright streak cyangwa community guideline streak. Gusa dukurikije ibyo yagiye atangaza ku mbuga ze nkoranyambaga ko bamureze gusebanya ndetse n'amashusho y'urukozasoni bivuze ko yahawe community guideline streak. Iyo bigenze bityo rero ni icyo ukora, wihutira vuba bwangu uhita ushyira channel yawe urwangamazimwe private kugira ngo hatagira undi ukurega bwa gatatu channel yawe ikavaho burundu. Ari nabyo Yago yakoze. Hanyuma uba ufite iminsi irindwi yo kujurira icyemezo cya YouTube. Iyo utanze ubujurire bwawe bagasanga ufite ishingiro, amashusho yawe yakuweho ahita asubizwaho ndetse na strike yawe wahawe igakurwaho. Naho iyo basanga nta shingiro ubujurire bwawe bufite, ibihano byose bigumaho. Channel ya Yago iracyariho ahubwo ibitse mu rwangamazimwe private cyangwa irahishe hidden. Iyo bigumyeho rero utegereza iminsi 30 igashyira kugira ngo wemererwe kongera kugira icyo ushyiraho, ndetse ugakomeza gutegereza iminsi 90 amezi 3 kugira ngo za streak zite agaciro. Bivuze ko nubwo nyuma y'iminsi 30 Yago TV ushaka kongera gukora izabikorera ku gashumi kuko ikosa rimwe yahita isibwa burundu. Kereka wenda aramutse ajuriye ubujurire bwe ugahabwa agaciro. Impamvu nyarwaya Inosa yatangaje ko channel ye yasibwe burundu niwe wenyine wakubwira iyo. Iyo ufashe link ya YouTube channel iyo video yasibwe ukayikandaho bakwereka ko iyo video itakiriho. Gusa ku muntu ufite link ya Yago TV show uri kuyikanda bakakwereka ko ibintu biri private, ahubwo itasibwe iri private bwagizwe prive na nyiri channel. Bivuze ko Yago TV show iracyariho ifite streak ebyiri nk'uwitwa ifite itogosheje yagize ati sha ibi bintu ababikozwe ni aba YouTuber hatabuzemo Sabe na Irene. Abandi bakomeje kugenda bagarukwaho n'abantu batandukanye babashinja isenyuka rya Yago TV show nyamara mu minsi ishyari. Uyu musesenguzi yakomeje avuga ko abari gushaka guca intege Yago yabahaye urwaho kuko irengagizaga ikibuga arimo agakora nk'utabyitayeho. Ati reba turiya video yaramaze iminsi ashyiraho twa Now Now, hariya akoresha amashusho yo ku mbuga nkoranyambaga two ku yandi macano ndetse n'uduce duto tw'indirimbo runaka. Icyo gihe rero uwagushaka wese yakubona bimworoheye. Ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugisha Bwana Nyagwa Inosa ariko yirinda kugera byinshi abitangazo, atubwira ko hari ikipe y'abatekinisiye iri kubikurikirana birakemuka vuba. Ngira ngo ni ibyo ngibyo tukaba tubafite yanga kubabwira gusa nk'uko mwabyumvise. Ejo wala hapo n'umuhungu wanyu Pio ni Kaswezi Nixi Hamburger Katarero Katabagari Nsosa Shim Fundi Mashiron Project Sombrero Boyo Dano Ingi ni 1K Hills Beauty. Ukimara kumva ijwi ryanjye riturika gutya neza uravuga uti ibintu bigiye kuba uburyohe ubunyunyose hagiye gushya, kuko iyo nje hano mba nkuzaniye amakuru ameze fresh cyabisa aryoshye cyane. Aya makuru yakomeje gukwirakwizwa na nyiri umuyoboro ari we Nyarwaya Inosa, aho mu bihe bitandukanye yakomeje gutangaza ko abantu batazwi batamukunze kandi badashaka ko akomeza umurimo yatangiye bamaze kumuhagarikira YouTube channel, aho yavugaga ko bari kumushinja gusebanya n'urukozasoni mu biganiro acisha kuri uyu muyoboro. Impamvu mvuze gutya ntaratangira no kugira ngo mbabwire kuri isaga imaze iminsi iri kuvugwa ya Yago na Yago TV show no kubura kwa channel ye. Amakuru ni menshi, ibintu biri gutangazwa ni byinshi, gusa ndaje mbasomera iyi nkuru kugira ngo mubyumve neza nyabahe mu buryo bw'amajwi n'abantu badakunda gusoma babashe kuba bayumva mu buryo bw'amajwi bumve ukuri kubyisha inyuma. Ku ikubitiro yagize ati ubushize byarabaye ndaciceka ariko aho bigeze reka mumenye ukuri kuva uyu munsi kugeza igihe ntazi Yago TV show ibayivuyeho kubera umuntu urimo kutwifuriza kudakomeza kano kazi mu nyungu ze bwite. Kugeza na n'ubu tutaramenya abakunzi bacu mwihangane wabikoze Imana imuha umugisha. Ibyo yabitangaje kwa 30 Kuboza
2021 umwaka ushize. Benshi bamwoherereje ubutumwa bw'amarangamutima ndetse bamwizeza kumusengera cyane. Nyuma y'ubu butumwa yatambukije ku mbuga nkoranyambaga ze zose, haciye akanya gato yarongeye ati: "Mbonye comments cyangwa se ibitekerezo byanyu, ariko mwabyiteranije. Njye sinshobora gucika intege, ntibizigera binambaho. Gusa umuntu urimo gukora ibi yavuze ko ku biganiro byacu hafi ya byose twamututse, bituma baduhagarika kugira icyo dukora. Ndisegura ko ku batumirwa twakuranye ibiganiro uyu munsi." Yongeraho ko uri kubarega kuri YouTube ari kubarega ko bamututse mu biganiro hafi ya byose uti: "Umuntu waturipotinze ndetse akaba ari nawe wabikoze ejo bundi avuga ko turimo kumutuka, ariko ibyo byose ni ikinyoma, ni ugushaka kudukubita hasi, ariko ntabyo azageraho kandi ba ntabwo izabyemera. Abatumirwa bacu b'uyu munsi mwihangane, ibiganiro byanyu bizajyaho nitwemererwa gukora." Ubu butumwa bwakomeje kuzamura amarangamutima ya benshi, ndetse bamwe batangira kumwemerera ubufasha butandukanye cyane bwiganjemo amasengesho. Nyuma y'ibi, uyu muyoboro wamaze iminsi igera kuri 6 udakora, hakiriho ibiganiro byo ku 2009 Ukuboza umwaka ushize. Benshi bakomeje kwibaza ibyabaye, bakabishidikanyaho na udasobanukiwe ibya YouTube n'uko ikora, bakagendera ku byo nyiri Yago tubisha yababwiye. Kuwa 4 Mutarama 2022 yongeye kugaruka ku mbuga ze nkoranyambaga, yongera kuvuga ko noneho bari kumurega amashusho y'urukozasoni pornography. Yagize ati: "New updates, amakuru mashya bakunzi ba Yago TV show, ubu noneho turimo kurega amashusho y'urukozasoni." Agatangaro. Umuntu urimo kubikora ntiyanyuzwe n'uko yavuze ko twamututse mu biganiro hafi ya byose, none yongeyemo ko ducuruza n'amashusho yuzuyemo pornography gusa. Nzakomeza kubagezaho uko byifashe. Ibyo byaje bisa naho bamaze kumumenyera, ndetse bamwe batangira kumubwira ko yakagombye guhangana n'ibibazo bye aho gukomeza bishyira ku karubanda. Nk'uwitwa umusore witunze yagize ati: "Ako Yago rwose nawe yabaye nka wa mwana murizi udakurwa urutozi, ni ukwirirwa mu marira face your problems as a man bro." Kera kabaye ku mugoroba wo kuwa 5 Mutarama, yongeye kugaruka ku mbuga nkoranyambaga ze yerura ko Yago TV show birangiye bayifunze burundu. Yagize ati: "I'm very disappointed in people. Imani hori hose. Ndabamenyesha ko ubu channel ya Yago TV show yamaze gusibwa, ariko hari itsinda ry'abantu bamaze kubyinjiramo. Nizeye ntashidikanya ko hari icyo bazadufasha. Mukomeze mwihangane." Yago ubu yatangazaga ko channel yasibwe. Iyi nyandiko yacometse ku mbuga nkoranyambaga yiyongeye kuzamura amarangamutima ya benshi bamukurikira kuri izi mbuga nkoranyambaga, ndetse bamwe bamushishikariza gutangira indi hakiri kare akiri mu mitwe y'abantu ku buryo gufatisha bitamugora. Gusa hari n'abandi bakomeje gutunga agatoki bamwe mu bakoresha YouTube bigeze kugirana amakimbirane mu minsi ishize, harimo Murungi Sabe ndetse na Irene. Nk'uwitwa Ifriki itogosheje yagize ati: "Sha, ibi bintu ababikozwe ni aba YouTuber hatabuzemo Sabe na Irene." Abandi bakomeje kugenda bagarukwaho n'abantu batandukanye babashinja isenyuka rya Yago TV show, nyamara mu minsi ishize bariyunze ku mugaragaro, ndetse n'amakuru umuryango wamenye ni uko ikipe iri gufasha uyu munyamakuru ikaba ariyo yigeze gufasha umwe mu bari abo ubwo yahuraga n'iki kibazo mu minsi yashize. Bigenda bite ngo YouTube channel isibwe burundu kuri YouTube? Iki kibazo kugisubiza birasaba ko ubanza ukumva icyo bita streak. Tubizanye mu mupira w'amaguru kugira ngo usobanukirwe neza, tukabigenekereje n'ikarita y'umuhondo itanga iyo hakozwe ikosa. Iyo habaye ikosa kuri YouTube, urugero ukazamura upload nk'indirimbo ya Bruce Melody, iyo abishatse ahita kurega report kuri YouTube, bagasuzuma ibisobanuro yatanze niba ari byo koko. Nabo iyo bamaze gusuzuma bagasanga afite ukuri, bahita basubira iyo ndirimbo ku muyoboro wawe, bagahita baguhanisha copyright strike, kumara iminsi 7 nta yindi video ushyize kuri YouTube. Iyo bibaye kabiri baguhanisha indi copyright strike, ndetse no kumara ukwezi kose utongeye kugira ikintu ushyira kuri YouTube channel yawe. Naho byaba gatatu ubwo ni channel yawe ihita iba permanent suspended, igasibwa burundu ku rubuga rwa YouTube. Iyi ni message ubona iyo channel yakuwe ku rubuga rwa YouTube burundu. YouTube strike rero
ziri mu bwoko butandukanye. Hari copyright strike aho uba wakoresheje ikintu cy'undi kuri YouTube, hakaba community guideline strike iyo akenshi ikunda gutangwa na YouTube nyirizina, bayigwa nk'iyo bashyizeho amashusho afite aho ahuriye n'imibonano mpuzabitsina, kwangiza uburenganzira bw'abana, gukwirakwiza inyangabitekerezo ihabanye n'amahame ya YouTube n'ibindi. Gusa hano nabwo n'umuntu ku giti cye yakurega, bakaba baguha icyo iyo community guideline strike. Cyitonderwa, buri strike yose uhawe ita agaciro nyuma y'amezi atatu. Iyo ukanze kuri link ya video yabaga kuri channel yasibwe n'uku bakubwira ese channel soma channel Yago TV show yasibwe burundu cyangwa n'amatakira ngoye. Channel Yago TV iracyariho, gusibitse neza urwanga amazimwe cyangwa se private. Niwe wenyine ndetse n'undi ubifite uburenganzira cyangwa se ububasha ufite uburenganzira bwo kuyinjiramo, kuyikoresha ndetse no kuba bagira ibyo basibaho n'ibindi. Link y'imwe muri video za Yago TV show yerekana ko channel ikiriho. Dukurikije umunsi Yago yacometse amagambo bwa mbere ku nkuta z'imbuga nkoranyambaga ko channel ye yagize ikibazo, ndetse akavuga ko bitabaye ubwa mbere, bivuze ko yigeze kuba gahabwa strike ndetse akabuzwa kugera ibindi ashyiraho mu gihe kingana n'iminsi irindwi. Hanyuma ko yavuze ko byabaye ubwa kabiri, bivuze ko yahawe strike ya kabiri. Hanyuma ko yavuze ko byabaye ubwa kabiri, bivuze ko yahawe strike ya kabiri, ubwo agahita ahanishwa n'igihano cyo kumara iminsi 30 nta kintu ashyira ku rubuga rwe rwa YouTube. Mu gihe bimeze gutya, hagize undi umurega bakamuha strike ya gatatu, channel ya TV ho burundu permanent suspended. Ni iki cyaba cyateyaga gushyira channel ye mu rwanga amazi mu private, akavuga ko yasibwe burundu? Ntituzi neza ubwoko bwa strike ya TV show yahawe, niba ari copyright strike cyangwa community guideline strike. Gusa dukurikije ibyo yagiye atangaza ku mbuga ze nkoranyambaga ko bamureze gusebanya ndetse n'amashusho y'urukozasoni, bivuze ko yahawe community guideline strike. Iyo bigenze bityo rero, ni icyo ukora? Wihutira vuba bwangu uhita ushyira channel yawe urwanga amazimwe private, kugira ngo hatagira undi ukurega bwa gatatu channel yawe ikavaho burundu, ari nabyo Yago yakoze. Hanyuma uba ufite iminsi irindwi yo kujurira icyemezo cya YouTube. Iyo utanze ubujurire bwawe bagasanga ufite ishingiro, amashusho yawe yakuweho ahita asubizwaho, ndetse na strike yawe wahawe igakurwaho. Naho iyo basanga nta shingiro ubujurire bwawe bufite, ibihano byose bigumaho. Channel Yago iracyariho, ahubwo ibitse mu rwanga amazimwe private cyangwa irahishe hidden. Iyo bigumyeho rero, utegereza iminsi 30 igashyira kugira ngo wemererwe kongera kugira icyo ushyiraho, ndetse ugakomeza gutegereza iminsi 90 amezi atatu kugira ngo za strike zite agaciro. Bivuze ko nubwo nyuma y'iminsi 30 Yago TV ushaka kongera gukora, izabikorera ku gashumi kuko ikosa rimwe yahita isibwa burundu. Kereka wenda aramutse ajuriye ubujurire bwe ugahabwa agaciro. Impamvu nyarwaya Inosa yatangaje ko channel ye yasibwe burundu, niwe wenyine wakubwira iyo mpamvu, kuko channel yo iracyagaragara mu bubiko server bwa YouTube, ndetse na code zayo ziracyakora, ndetse na video ze ziracyariho. Ninde waba uri inyuma y'ubu buhemu uri gukorerwa Yago rero? Umwe mu bakurikiranira hafi uruganda rwa YouTube ndetse nawe akaba ari umwe mu bafiteho umuyoboro wa YouTube, atashatse ko amazina yatangazwa muri inkuru, yadutangarije ko hari impamvu ndetse n'uburyo bushoboka bwatuma Yago ahagarikirwa akazi. Ati Yago ubundi aritonda, ntuzamusanga mu tubari, yewe ntanywa n'ibisindisha. Akenshi abantu nk'abo baba bafite imyumvire yabo. Akenshi rero abantu tubana muri uruganda basa n'abibumbiye mu dukundi, ibyo rero Yago ntuzayimusangamo. Yakomeje avuga ko abantu iyo batakubonye hafi yabo kandi mukorana akazi kamwe, ndetse akaba nta n'agakundi babarizwamo, batangira kukwishisha babona uri kubarusha kurebwa ku YouTube, bagashaka ko baba baguciye intege. Ngira ngo namwe nawe muri iminsi ishize yarabyivugiye ko hari abantu bamufitiye ishyari. Uyu musesenguzi yakomeje avuga ko abari gushaka guca intege Yago yabahaye urwaho, kuko irengagizaga ikibuga arimo agakora nk'utabyitayeho. Ati reba turiya video yaramaze iminsi ashyiraho twa nawe, hari yakoresha amashusho yo ku mbuga nkoranyambaga two kandi macano, ndetse n'uduce duto tw'indirimbo runaka
Icyo gihe rero uwagushaka wese yakubona bimworoheye. Ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugisha Bwana Nyagwa Inosa ariko yirinda kugira byinshi abitangazo atubwira ko hari ikipe y'abatekinisiye iri kubikurikirana birakemuka vuba. Ngira ngo nibyo ngibyo twari tubafitiye ahangaha kubabwira, gusa nk'uko mwabyumvise iyo ufashe link ya YouTube channel iyo video yasibwe ukayikandaho bakwereka ko iyo video itakiriho. Gusa ku muntu ufite link ya Yago TV show uri kuyikanda bakakwereka ko ibintu biri private, ahubwo itasibwe iri private, bwagizwe prive na nyiri channel. Bivuze ko Yago TV show iracyariho, ifite historic ebyiri, nawe afite abatekinisiye bari kubyita kugira barebe niba hari icyakorwa cyangwa se niba hari uko byagenda. Niko niki cyaba cyateye Yago gushyira channel ye urwangamazimwe private akavuga ko yasibwe burundu. Ntituzi neza ubwoko bwa streak Yago TV show yahawe, niba ari copyright streak cyangwa community guideline streak. Gusa dukurikije ibyo yagiye atangaza ku mbuga ze nkoranyambaga ko bamureze gusebanya ndetse n'amashusho y'urukozasoni, bivuze ko yahawe community guideline streak. Iyo bigenze bityo rero n'icyo ukora, wihutira vuba bwangu uhita ushyira channel yawe urwangamazimwe private kugira ngo hatagira undi ukurega bwa gatatu channel yawe ikavaho burundu, ari nabyo Yago yakoze. Hanyuma uba ufite iminsi 7 yo kujurira icyemezo cya YouTube. Iyo utanze ubujurire bwawe bagasanga ufite ishingiro, amashusho yawe yakuweho ahita asubizwaho ndetse na strike yawe wahawe igakurwaho. Naho iyo basanga nta shingiro ubujurire bwawe bufite, ibihano byose bigumaho. Channel Yago iracyariho ahubwo ibitse mu rwangamazimwe private cyangwa irahishe hidden. Iyo bigumyeho rero utegereza iminsi 30 igashyira kugira ngo wemererwe kongera kugira icyo ushyiraho, ndetse ugakomeza gutegereza iminsi 90 amezi 3 kugira ngo za streak zite agaciro. Bivuze ko nubwo nyuma y'iminsi 30 Yago TV ushobora kongera gukora, izabikorera ku gashumi kuko ikosa rimwe yahita isibwa burundu. Kereka wenda aramutse ajuriye ubujurire bwe ugahabwa agaciro. Impamvu Nyarwaya Inosa yatangaje ko channel ye yasibwe burundu niwe wenyine wakubwira iyo. Iyo ufashe link ya YouTube channel iyo video yasibwe ukayikandaho bakwereka ko iyo video itakiriho. Gusa ku muntu ufite link ya Yago TV show uri kuyikanda bakakwereka ko ibintu biri private, ahubwo itasibwe iri private, bwagizwe prive na nyiri channel. Bivuze ko Yago TV show iracyariho, ifite historic ebyiri, nawe afite abatekinisiye bari kubyita kugira barebe niba hari icyakorwa cyangwa se niba hari uko byagenda. Niko nguko niko ibintu bihagaze. Njye nitwa Pionic King, iyi ni One Case Beauty. Komeza ukore subscribe bangaha ibintu bibashe kugenda ari fresh kandi bicemo. Nayo gutumbwira duti ihangane, Imana izagufasha ubicemo neza. Izo strikes ushobora kuziburana ugatsinda, kandi ibyo tukwifuriza abakunzi bawe muri uru rubuga turimo twese tugomba gukora. Urugero umuntu umwe yatuvuyemo kibuga kiba gitakaje ingufu cyangwa se cyagicitse intege, ahubwo twese tuba tugomba gukorana kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza.